Piga Basiki Comedy. Muraho, ni muraho. Imyaka myinshi. Ndi kubona nawe wari wicariye, sanze ibitekerezo byandenze. Wewe ndazibamba nyere nzerekeza. Byagenze ute se? Wowe ko itangira ry'amashuri ryageze ari ejo bundi ku wa mbere. Byageze, ariko nanjye sinzi uko ndi bubigenze. Bana bari kumbaza ntako batagize. Yewe, mfite umwana bita Kadiya aranzonze, ariko nawe ninambure, nawe simba ibyo asabwa. Mwumva ngewe ari kuza mbaza ngo dore yakoze tronc ejo bundi, dore ko yanagihenuye, yaracyashije. Yaracyashije. Yesheje umunyana da. Maye, ndi kumva. Rwose yagiye ashidikanya kuvuga uti rwose wowe rwose sinzi. Yagiye kumva ejo bundi ngo yagiye yapasinze, niko bari kubyitanye ibintu bya pasi ntimbizi mu mupira. Oui. Ariko nabona iki gihe naba Nabaswa. Nabaswa, uzi ko za conjugaison nazazi. Maye, twa tuntu twari twigaga ngo twa verbe être au présent. Why are you running? Oui. Why are you running? Wewe bo ngo natwo bazi. Afite umutwe ni urutare, aba ariko ahora mwikaye, ariko ngende ikwaza naho yavuye ano manota. Ndi kumva wowe ahubwo aranagerageza njye uzi uwanjye. 50 yaguyemo niwagira n'igice kimwe. Wahe, ubu ngubu aba yibereye mu bigori, mu manyanga. Njye uwanjye we ikayi mu nkono nihibwe. Ikayi baterambuye mu nkono. Yagiye ku ishuri no kugira ngo yibuke amakayi, ni uko bayashyira hejuru y'inkono ku buryo ayafata ahita abona n'ikijumba atamira, kuko bibeshye amakayi bakayatandukanya n'inkono, yajya ku ishuri nta makayi afite. Urubyiruko rw'iki gihe rwabaye rute? Nyamara wasangaga kera twebwe amakaye tuyahuramo rwose, igifaransa zaterebye. Ukubye. Akima puwito abuda mu kiso narishe bwamushe kutunufiye. Oui. Riri twaka urwego rwo hejuru. C'est ça. Wita ko Ya. ibyo Ariko ibyo ntiyanabihumurika, ndamwigisha nkamushyira nkasanzwe agatebe, amubwira ati ingingo ku ngingo, ngo ki mapruwito abudamo, ngo kiso narishe pamushe kudunifiye, ngo wida ko ngo tisero farase komusa. Ibyo kugira byumve ni ugufata ikayi y'igifaransa ukayimutekera mu gikoma, nabyo ni uko ubyumva, sinzi, ni ukwipoza. Ni ugufata igihanga ukagisatura ukarambikamo ikayi. Ngo nari ngiye kuba ngo urashaka ngo za matera, ngo agiye kujya nimba ari za maternité, ngo agiye kujya rwose muri maternité, ngo azajya yigabayo. Agiye kujya muri maternité, agiye kubyara. Nanjye ndanyure ngo materanga indobo. Imana, ahubwo ndi kumva baramuteye inda cyangwa yateye inda ntibabimenye. Burya, ibyo ni iterambere ryabo gusa, twebwe twabimenya ko turi kwisanzura. Maternité se nzi icyo ari cyo? Nanjye nzi ko yari kwa muganga. Gute kubwira ngo ashaka kugura ngo indobo, amamatera, ahubwo ashaka gushinga urugo. Nanjye ako kantu uvuze rwose niko nahise nkeka. None se ibyo bintu ibyo ntabwo bikenewe. Kade rwose ngewe. Njyewe cya kintu cyanjye bita buroro byaragicanze. Ese ibyana byabaye bindi? Igiteze kibereye aho, ariko wowe kuba yaratsinze bwo. Sinzi naho yavuye. Ni amahirwe. Na mayi. Ni amahirwe kuba yaratsinze. No ari ku nkoso, urabizi aho tuba turahacumbika. Ikibazo afite rero no kubona agashogoro akabona yanazizo ingute ndabona ubu kuba naho ngo za maternité ni ukuhishyura. Uretse kumva yabyarira ahantu atishyuye. Oya, ntabwo ari ukubyara, ni ugukomeza amashuri. Neza, yakomeza ari ni ku muganga, ariko hanajye kuba muri maternité. Akasakumira abanyarwanda, akasakumira abahu. I don't want peace. Rwose manza murasha muramfasha da wenda. Always. Na utega ngo yiteguye ngo kandi igiti kigwira uruhare rwose, manza murafasha rwose, ndabigeni nose namureka akicara mu rugo nani ataza no kwikura kuba yaneye. None se ariko ubu umujyanye mu myuga buriya ntabwo byakunda? Ibyo se ngo yabyumva? Mu myuga byakunda, ariko Yakunda, byakunda. Urumva yajya iwawa. Iwe watekera ko yazagwa mu ki? Iwawa bigisha imyuga, Iwawa ibintu bijyanye n'imyuga. Ndumva ngo Abambere. Ni abambere. Ndumva yajyayo. Iwawa ho, Iwawa ariko naho nahamujyana, ibyo kuvuga ngo za maternité. Ubundi se yanakunaniye? Kunanira gusa se muba mubya ngo nafate ngo k'impapuro wita budamo uko bikamunanira. Isona rive. Ntimpamuje wonyumvira, ariko kera twarakimenaga, ariko abana b'iki gihe. Twaragiciraga Igifaransa. Kagiciwe gute? Ni Emmanuel Macron. Cyane Gabasiki w'intanga. Ubwo basiki mushasha kugira ngo Igifaransa arakikira, n'Icyongereza twagikubitaga. Icyongereza kamoni ako ngako. Assemblée ma, ugasanga rwose kuri assemblée morning assembly. Utwo ngutwo hagati ducira. Ahubwo reka ngende nzagaruka numva uburyo ibintu bimeze. Ugende da ujya rwose. Nawe ariko ntabwo wanzimaniye, wasanga ruri gukinga babiri. Ma yo gukinga rero ugakingura icyenda se? Banza byakomeye. Na nyina sinzi aho yatoromye. Cyane yarahukanye. Reka reka, agenda aze ajya hehe? Cyarakace. Ugende da, kuzanyaruka mukaza. Papa, ndi kubona utuje. Wabyihoreye ariko. Byihorere se? Wagira ngo bimeze bite? Ibiki se nyine? Urabiyobewe kuri kumbaza? Yewe rero ni rwose ni ukuri nawe ngo ubyiruke ukinyoza, ariko se urubyiruko abana b'iki gihe mwabaye muto. Habaye ute se nyine? Barakubaza ukinyoza, uri umwana yinyoza, uba ubundi wabaye iki? Ese amafaranga ari kuboneka? Tu ntabwo uzi ko Ataboneka se ukinyoza, cyangwa ni inkoni ariko ahantu mwiga nta burere muhakura. Bakura ubumenyi. I don't want Wese peace. uraba ufite umuntu I muzima want agira problems 50. always. 50. Hey, Nayo wasanga atari n'ayanjye, kuko hari umunyeshuri twitirana. Wasanga bibeshye. Uri kuvuga ngo 50, ukagira ni wowe wayakoreye. 50 uri umuntu urya. Kandi nawe natabizi niba ari ayanjye. Roni. Amakuru Nzagukunde. Ariko kubera uvuga igogo, uvuga igogo, umuntu w'umwana avuga igogo. Igogo se ndi kuvuga igogo? Ariko ubundi gutya, ubundi ubu uvuze induru. Gusumba nkuramo ingofero, ubona naso umva naso rufite. Iki imyaka afite urayizi? Nawe mujye mugabanya amabwa. Imyaka afite nta nubwo ikwemera kwambara ingofero. Ariko ibyo ngibyo aho ntiburiya nagukwamiye buri. Yande wanyira iso. Warasaza ariko. Ese Sha. umureme yanjye yawe cyayanjye. Si yawe wangavuye se? Wowe ugira amafaranga, ubundi si ungavuye. Nkubwire ibyo nshakira ibindi byore. Mbwira vuba rero ninjye. Amafaranga y'uburyo. Ariko wavuze neza, wavuze neza na wavuze neza, mbwira. Nyine ya mafaranga yo kugura ibikoresho by'ishuri. Ibihe? Uzi ibyo nari najyanye ko bitashaje. Mbwira ibyo mbwira ariko. Icya mbere ni matora, urabyumva, amakuvurori, indobo, ibasi, imyenda, bo minerval n'ibindi byinshi. Nzabyandika mu ikayi nawe mbikubwire aho urabyumva ibyo umunyeshuri aba akeneye, udufaranga two ujya ku ruhande, abona biriya bipanze ko umuntu atabijya byonyine, atajya kumanuza wenda nk'icyayi cyajya kunywa agakawa. Ariko reka nkubaze, ubundi mu mutwe wawe harimo ubwenge cyangwa harimo igikoma? Harimo ubwenge. Nta burimo. Oya, n'ayawe, n'ayawe uvuga ngo ntabwo ari ayawe, n'ayawe. Yanjye se gute kandi hari umuntu twitirana? Ibintu ariko se dore nk'ubu ngubu uba ufashe ikayi ariko ahita amabinga. Kahise wowe iyo ufite. Uri kunkosoma njyewe nose ngende umunyeshuri kayange nayashoze. Ubu tuzagenda ku wa mbere, nkora ndi kubona tuje nta no Ajya ngo watsindiye ngo za maternité. Intege se ni. Uri kumva ngo ni za materinitera. Inka ababyeyi nabo wajya barasaze. Ngo sora se masha. Njye ngiye kwa muganga. Ngo sora nyine. Eterina ni na materinete. Ninde sikubwiye ko ngiye kwa muganga? Ni terina, ni terime, ni ibiki? Perime se ngiye kumutara. Eterina. Ibyo ni ibya nyabyo. Rero nikora rero, nimba watsindiye perime, nimba ari materinite, ikora rwose ari ibintu bitarashoboka. Ntabwo rwose njya kujyana aho. Ariko Ariko se ese uri mu biki? Kujyana aho ufite ubushobozi cyangwa se wirihire. Hehe se urajyana? Mbanza numva. Kabasi kavuye ahangaha mu gitekerezo cyo kukujyana iwawe. Ariko yarasaze. Wavayo ngo uzi koga, ni ku kigo. Ni ku kigo. Uzi umwuga wo koga? No kuroba se? Cyangwa ungurire inuza? Ngurire umuraga njye nirobere njyewe. Why are you Iwawe running? babigisha koga. Why are you running? Kuroba? Nimbizi, ntabwo bamusobanuje, ahavuye mu kanya. Ntamya rwose umwana wikwiye kuvunika nk'umubyeyi urabona. Gusa tuvuge ko batazarihira wa wundi we. Ababyeyi nabo bafite umusore bita Buroro. Azamugurira amakayi nawe nyine. Kandi nawe afite gahunda yo ko sinzi ijya ngiye gushanuka, ariko ngiye rwose aha iwawa ndi kumva ari ahantu hashobora kuba rwose hatanga uburere. Ubwo nta burimo, nawe yaba nta burimo. Njyewe ntabwo nari kuguha ubwanjye, we nyoko yagombaga kuguha ubwe. Umva rero, uza wikwishyira n'undi banze nkubwire. Bagiye kuzana na Hajya. Byumvikana. Hajya ugiye mu wa kangahe? Wa gatanu. Umwaka washize se wigaga mu wa kangahe? Wa gatanu. Bivuze ngo warasibiye. So ntabwo uba ubyumva nyine cyane. Ngo warasibiye nyine, mu magambo make waratubuye, niko twe twabivugaga kera mu Gifaransa. Umva rero, hajya uwo mwaka si wari ufite matera, couvre-lit, amakayi, amakaramu, inkweto, imyenda, amafaranga yo kurya, ibyo ngibyo byo iyo mumaze kurengwa ngo mugiye kumaza ibipati, ayo ngo ni narayaguhaye, minerval sinarabiguhaye byose. Cyane. Umva rero. Ko byarakwana bimenye. Vuga mu Kinyarwanda, ibyo Byongereza ntabwo mba mbyumva. Byashize, ibindi birasaza. Amafaranga yashije, ibikoresho birasaza. Ubwo rero nabyumvise gute ibikoresho bisaza, wenye mbone ukiri igisore? Njye ndi igikoresho kandi umuntu. Uri umuntu. Wengeye kuguca kuri papa. Wabirangije, icyo numvise ni iki? Hapi nawe. Umva rero. Uvuga ibintu byumvikana. Tuza wikwisanura ubundi amashuri yawe sha yemwe ni hafi ya nayo, ahubwo reka ngo Kubigisha koga. Cyangwa ugurisha iriya nzu umenye kwiga. Ariko yagiye kuri iki icumbi, uzi ko uyu bagiye gutora abapangayi. Uyitire nyirayo uyigurishije. Yewe, kuko nta mota senkani ntabwo ari ayawe. Amaki? Ya mota senkani wambwiraga. 50. 50. Ko se senkani sango uzi ibyo ari byo? Ndabizi se n'ibiki? Ababyeyi ni Nagize twabo. amanota 50. Senkani se ninde wagize? Yose wiga Igifaransa, ntabwo wize Igifaransa? Njye ntanimutse, nagize 50. Urumva wowe ko wimutse, ibyo rero nibyo ndi kukubwira, urimukira iwawa. Maye nka wabone nawe ujyayo. Icyemezo nagifashe byo kwa za perime wapi. Perime se kandi ninde ukubwiye ko nabonye perime njye? Ko cyangwa uri kunyinja, ushaka, ariko urubyiruko rw'iki gihe mwabaye muke. Abakisa nyine. Vugaga basiki ni umugabo ari ahantu ndangiye kuko. Ahubwo ni umusazi nkawe. None araba aratsindira ikigo agiye. Ariko kandi ndakureze gutyo. I don't want peace. Ninde? I want problems. Ubwo ugeze za maternité ntazagushobora. Ngiye kubyaza se? Yewe, uve mu maso, iwaba rwose ku cyumweru tuzajya tugeze igihe ujye wameshe. Ugurisha n'inkweto ubundi. Ugeze igenda cyo nuko mbona wiga. Undi se? Ubwo wandihira ayo ukuye hano, uwo musatsi gumeze gutya? Twe kera twarize, mva mu maso. Mwiza se gutya? Iyo uri umugabo wawe wirihiye. Mwiza gutya. Kosoma gusa. Ni hafi ya nayo, ahubwo reka nze nkwereke n'ubundi. Ngenziga na kaminuza ntibimenya. Ibyo ndabizi. Amafaranga uyashyira ku ruhande. Uzayirihira ariko. Uzayiri wambyara iki? Genzi nsarakubyaye kukurihira. Niba utashoboye kundira bande. Oya, tuza. Ushaka uzigurira. Wikwicana, baza nkubwire n'ubundi umugambi nari nafashe. Gira tarapu nk'abantu b'abagabo tumaze no kujya mu zabukuru, turarebye turavuga duti aba bana nta kindi twabakorera. Uzi ko nawe kiriya cyana cyangwa ni icya kane? Aha ni umwana babi cyane. Nta kibazo, ubwo urankosoye. Wowe ugura ikibwana. Ni umusore. Umva rero, twarebye turavuga duti nta kindi kintu, nta rindi shuri twababonera. Turavuga duti ubwo aho kujya kwiga nta handi rwose, icyo kigo ngiye kukujyanaho na akajya ari bukeho, ni munywanyi wawe, muraziranye, muri inshuti. Magara, ongeraho magara. Magara se yahema yezi weho mbisire. Ari ugutambikamo, ntabwo ari keza. Umva rero. Tuma mwubahuka. Umva, ikigo murajyaho mwebwe, icyo kigo nibatabaforoma ngo babashyire ku murongo, ni ukushyira ku ruhande, muzaba mwabaye ibicibwa. Ubwo rero urahumva. Icyo kigo ni ikiza. Ni iwawa. Why are you running? Nzangiye cyangwa gukubita. None se ahandi wowe wajya kwiga ni he? Bazanyigisha icyongereza cyangwa bazanyigisha inkoni? Aho iwawa bigisha imyuga iyo ari yo yose. Ubwo se njye nta Uzatungwa n'iki? Ejo nzaba umuntu uza. Genda urajya iwawa. Oya, njyewe menye ko Urajya iwawa. Menye ko njyewe nzaba umwarimu byo ku Uzigisha abandi basaze nyine, uzabigisha iwawe. Nzigisha abuzukuru banjye. Genda ni iwawe. Genda. Nitwa Tarapu nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe, kandi kukazogera, like, share, comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.